Nyagasani Yesu nabane na hamye. Amagambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Umunsi umwe abantu benshi bamuniganagaho bashaka kumva ijambo ry'Imana, naho we akaba ahagaze ku nkombe y'ikiyaga cya Genezareti. Nuko abona amato abiri ku nkombe y'ikiyaga, abarobyi bari bayavuyemo boza inshundura zabo. Ajya mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, amusaba kubutsura gato. Nuko aricara maze yigisha abantu ari mu bwato. Amaze kwigisha abwira Simoni aterekeza mu mazi magari, murohe inshundura zanyu murobe. Simoni aramusubiza ati, mwigisha, twagotse ijoro ryose ntitwagira icyo dufata, ariko ubwo bivuze ngiye kuroha inshundura. Baraziroha maze bafata amafi menshi cyane, inshundura zabo zenda gucika. Barembuza bagenzi babo bari mu bundi bwato ngo babafashe. Baraza buzuza amato yombi bigeza aho yenda kurohama. Simoni Petero abibonye apfukama imbere ya Yesu avuga ati, igireyo nyagasani, kuko ndi umunyabyaha. Koko ubwoba bwari bwamutashye, we na bagenzi be babonye ayo mafi yose bari bamaze kuroba, barimo Yakobo na Yohani bene Zebedeyi bagenzi ba Simoni. Nuko Yesu abwira Simoni ati, witinya, kuva ubu uzajya uroba abantu. Nuko bagarura amato yabo ku nkombe, basigaho byose baramukurikira. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Mwigisha, twagutse ijoro ryose ntitwagira icyo dufata. Bakristo bavandimwe, aho umuntu amariye kumva ko hari ahageze mu mitekerereze ijyanye n'ubuhanga ndetse n'ikoranabuhanga, asigaye yihenda ubwenge, akumva yuko imirimo ye yose, ibyo yakora byose, yumva ari we wigize, adakeneye Imana mu buzima bwe ngo imube hafi mu mirimo ye, mu mishinga ye n'ibindi bikorwa akeneye cyangwa se ibikorwa ateganya gukora. Uko kwirukana cyangwa se guhunza Imana tukumva yuko ari twebwe twigize, tukumva yuko tutayihamagara ngo ize mu bikorwa byacu, bitugiraho ingaruka nyinshi. Iyo rero twirwaniriye tugashaka kwigizayo Imana, icyo gihe tuba turi kwivutsa amahirwe menshi. Niho hahandi ubona ntacyo turonze, niho hahandi ubona turakoze ku munsi ariko ntago twungutse. Kwezi kugashira wabarura ukabona yuko koko nta nyungu wagize. Ibyo rero biterwa yuko twirukanye Yesu Kristo, tutamwishingikirije ngo aze ayobore ibikorwa byacu. Icyo rero nk'uko twabyumvishije, Petero nawe yari yakoze umunsi wose, ijoro ryose umukeraho, ntacyo yari yaronka. Ariko Yesu agira atya abaraje, aje aramubwira ati,
nabibonaga nakoze ijoro ryose ntacyo mwaronse ariko noneho erekeza mu mazi magari nuko Petero rero nawe Simoni aravuga ati urakeye umuntu kugira ngo agire icyabona nuko abari nijoro none kuri aya manywa ndakora iki nimbikora birakunda ye yarabikoze koko yumvira nyagasani maze nuko koko bafata amafi menshi cyane barunguka kubera yuko Yesu Kristo yaje kumwe nabo yaje iruhande rwabo maze nuko koko akababwiriza aho bagomba kwerekeza uko bagomba kugenza nguko uko rero natwe iyo twemereye Imana ikaza muri twibwe ikaza hafi yacu tukayemerera tukayumvira ibyo dukora byose bigira umugisha umugisha wa nyagasani umugisha w'Imana kenshi na kenshi rero Yesu adusaba gukora ibintu bidashoboka ibintu bitumvikana ariko iyo umwumviye ntiwishingikirize ubuhanga bwawe ntiwishingikirize bwa bwenge bwawe ngo urashoboye iyo umwumviye byose birakunda kugira ngo rero ibyo ngibyo bikomeze kujya ibikorwa byacu bitera imbere nuko koko tugomba kugira ukwemera ukwemera guhamye ukwemera niko ushobora byose na bya bindi tutiyumvishaga yuko bitashoboka mu buzima bwacu kukwemera kubidufashamo niyo twitegereje n'abakurambere mu kwemera Aburahamu na Sara bari bageze mu zabukuru nta mwana baragira ariko ye nyagasani Imana yabaye hafi yabo maze nuko kuko bagira ukwemera maze nuko bagira babona urubyaro icya kabiri ni ukugira ukwizera ukwizera rero nako iyo umuntu iyo umuntu agufite akemera Yesu akizera Yesu Kristo amushoboreza koko ibyo we atakwishoborera amizero yacu rero reka tuyashingire kuri Yesu Kristo tuyashingire mu Mana icya gatatu ni ukumvira Simoni Petero ati nyagasani Yesu ubwo ubivuze ubwo ari wowe ngiye kuroha urushundura koko abikoze amwumviye amweretse aho agomba kwerekeza araronka iyo twishingikirije rero ubwo bwenge bwacu tugakomeza kwihagararaho ntaho tugera ariko iyo twemereye Yesu Kristo haraha tugeza icyo rero Yesu Kristo adusaba kuri uyu munsi wa none nicyaba ari ikihe ni hehe adusaba kwerekeza mu mazi magari se haba ari hehe amazi magari inyanja ngari inyanja ihungabanywa n'umuyaga ihungabanywa n'umuhengeri n'ikiriziya Yesu rero icyo adusaba kuri uyu munsi wa none ni ukwerekeza mu muryango w'Imana mu muryango w'ingoro ntagatifu kuko koko uhageze ntago ajya ataha amara masa ni ngombwa rero koko kwinjira muri iyo kiliziya ya nyagasani Yesu Yesu Kristo abarimo mu karisitiya tumuhange amaso ntago koko azatuburira umugisha we ntago koko bitumwereka ibikorwa byacu imishinga yacu ntago azabura kuyiha umugisha ngo maze nuko koko ibikorwa byacu bibashe gutungana dukomeze rero gushimira Imana bya bindi byiza yadukoreye bya bindi igihe twari twihebye tukamutabaza nuko akatugoboka muri gitambo cy'Ukaristiya tubimushimire kuko koko byose bituruka iwe dusabire kandi na babandi bagishakashaka batari bagira icyo baronka kugira ngo koko kuri uyu munsi wa none nyagasani Yesu nabo abibuke maze nuko koko abereke
aho berekeza mu mazi magari maze rero ubwo turi mu ntangiriro z'uko kwezi twibuke gusabira icyifuzo papa icyo papa yifuza muri uku kwezi yifuza yuko rero ubutabera bwakurikizwa yifuza yuko rero ibihano by'urupfu byavaho ku isi maze nuko koko abantu bakabana mu mahoro maze rero twese dukomeze dusabirane kugira ngo koko ukwemera kuganze muri twe ukwizera kuduturemo maze n'ukumvira kube muri twe nk'abategereje kuzataha ijuru nyagasani Yesu nabane namwe.